Mana yanjye, nje ndumva mukumbuye pe. Se muhamagare basi aranyitaba, ko ndumva ubushyuhe mfite nta wundi muntu wabumara uretse chéri wenyine. OK, muhamagare ndebe ko anyitaba. Koko muri kuzirwana nkaho wagira ngo ni ibijumba murimo murarwanira. Wazanye fenge? Mwese ko wagira ngo ni ibijumba ahubwo. Hano man, man, wazana menshi man, man. Utarenga imana. Ucecetse na menshi. Tegeza amana, tegeza, tegeza. Na menshi. Allo? We. Baby, bite? Wow, umeze neza icyuki. Mwana, uzi ko man itangiye kundaburiza shu. Ndebera byamanaga. Umeze ute se? Zanagaswe. Uravugisha ukuri? Sha, ndagukumbuye ahantu ifite ubushyuhe nta wundi muntu wabumara pe uretse wowe wenyine. Nukuri amagambo uri kumbwira ari kunshyira muri mood, nkumva umutima ugiye no guturika. Ugize ngo isi niho uri kuyavuga cyangwa? Umva, ndumva nenda no kwinyarira, umeze baby, umbabariye ukaza. Sinzi icyo naguha kandi sinzi icyo nagukorera. Ndumva umubiri wanjye byanze, ndi kwicara nkagutekereza. Ah, gusa ahubwo udatuma ninyarira ari njyewe. Ugize ngo iki? Uzi rero baby, ibintu riri kuvuga shadagaza. Nagenda nkumva ni wowe gusa, naryamye byanze, mbese mind yanjye ni wowe iri. Oya, humura, humura, urabizi, ndabizi nta kintu wamburana rwose. Humura, nanjye reka nze ndebe ukuntu iminota ingahe urambwira nkugezeho. Higo shamba, bagira ubanguke basi, wihute mu rugo batarataha. Harimo man birunguka, si ubwo man ibintu harimo birunguka. Ndagutegereza ku muryango, urasanga nakwiteguye cyane. Banguka, ndumva ndi gushya cyane, banguka unzi. Ugize ngo iki? Okay, noneho reka nitegure, ntacyo ndaje ubwo ngubwo. Mu minota mike ndaba nkugezeho. Sawa. Man, iyo Babiloni se man y'inkobwa numvaga muvugana man? Umva rero Man, mbabwire. bigiye kugegera noneho. Buretse twari twabuze aderese, murabizi mwese mwari mwumiye, mwabuze iyo mugiye kujya. Uri kumva tubonye deal ishyushye. Sura iki kigogo kimpamagaye man, ni icyaha cyo mu mbyeyi. Fo oje. Ni ukuvuga ngo ni babandi barya inkoko imwe iziritse hariya. Icyo ukoze man, uri igatagaza shaka vuki man. Umva se, umva se, mugabanye ariko amafegi. Umva gahunda rero ukuntu tugiye gupanga, shyira mu magambo nze nkirebe. Ubu nonanga andiregiti n'ahandi hantu tugomba gukatira. Uri kumva njyewe ngiye guhita njyayo. Uri kumva nkoresha uko nshoboye kose ngiye nkijijishe, ubwo namwe icyo gukora murakize, singomba kwirirwa mvuga amagambo menshi. Umwana unagiswere man. Oya, ibyo ngibyo bindekere, ahubwo mwebwe muri tayari cyangwa ntabwo muri tayari? Yinzi tayari man, ariko ubwo man ubona nari tayari. Ngaho musobanze musoze kunywa agafege noneho. Ngo Man, ngushoneshe wabyajemo hose. man. Kangushoneshe yo man, ariko kururemo gake. Man, ino Babiloni, dage man. rero urukumva ino dage iba yanze kunywa. Babiloni, man, iyi mukosore, Babiloni ya man. dage man. Ariko Mukosore. Wanyweye iki se ariko? Wa mugani twe twaguze agapaki, ushobora kuba wakanyweye man. Jama nirenza tubiri man. Ni Babiloni n'agaso. Aka gatatu gahita bakamutura hasi. No, ibintu ngiye gukora, iki cyana agiye kugenda nkitemo ewana. Subira hanze. Njyewe? Wowe nyine mwari mwe muragenda mukibona, urinjira ahangaha urutwuraza, urinjira nta n'isoni. Ninde urwaye karibu? Ese ni kwinjira hano ni ngombwa ngo nawe karibu njyewe? Utayaka. Ahubwo se uri kumpamagara? Igipangu ni icya sikoze? Ugize ngo iki? Ni icya nyoko? Jya hanze. Mva mubwire wa musore rero, ntunyubaho kuko njye ntabwo uzonde, ntunyubaho. Jya hanze unyicira akazi. Njye se nijye nica akazi kawe? None utari kukica. He? Ugize ngo iki? Ahubwo se reka nzikoze n'ibindi, reka nze nkwereke, reka nze nkwereke. Ugiye guhamagara nyoko? Yewe, uretse ngo Ugize ngo ni sikoze ugiye guhamagara? Ceceka, witsakuriza muri ahamagara ntigize abantu bamwe mwaribonye ubu nkawe. Ceceka, ceceka. Meze bite chérie? None se uyu muntu w'iwanyu niba ari umukozi, niba ari iki, ko numbona ari bwanzengereje yanze ko ninjira? Oya, yabaye ibamba ngo nisohoke da, sinzi. Eh, nkaho ngwino umunyize, ndi kubona amereye nabi. Winyicira akazi, man. Njye ntabwo nigeze nkwicira, ariko uzi ko bashobora no Mbese kukwirukana. iyi ni Imana yawe uhamagaye? Imana, ndakubwira ngo hari igihe wabona banagu, ariko se waretse uri mu biki? Sohoka, ndazana igiti. Wowe iki? Karame, mabuja. Mabuja, ni umuntu baza binjira mu nzu nta na karibu. Igiki kuri kumubuza kwinjira, wa kigore? Eh? Kuri kumubuza kwinjira uza ari iki? Ni umuntu nyine ndi kubona w'igisambo. Ndavuze ngo kamubwira undi munsi ujye umubona we. Aha kundi nyine uhagarariwe n'intara aravoma nyine. Sha chéri, nyine nari ngukumbuye cyane cyane cyane. Gusa nanjye nabyumva, gusa ko ubimbwiye nkahita ntungurwa na rimwe. Sha, nari nkomeje kandi urakoze kuza. Yego. Murabahe? Muragenzwa n'iki? Muragenzwa n'iki nyine ko aricyo mbabaza? Uru rupangu muzi ko mwendaga no nta mwana rukoboye irangi aha ngaha. Icyo ni igiti Kisa n'amazi y'intare, amazi y'intare. Turebe na hano, turebe nyine ariko turebe Amazi. Ni ibyari byose ubwo bw'ibimera tutaravugana neza, nta nubwo wemerewe kureba umwana. Nyine noneho wowe twemere niba turi bwinjiremo. Mbere nimba ari ibya nyabyo, nimba ari ibya nyabyo mo imbere se ko nta kibuza amana. Ese ubona ko tubizi ko utagaheruka ukaba wigira umuntu watangiye? Yo rero nta nubwo nanagaherukaga. Gira nyine vuba vuba nyine bari uri kugira jya ugira nk'iryo. Uba witonze, witonze, wumvikane, banze menye ko Nta kanya ko ko shaka tubaze shaka. Ito, umva, urashaka kwinjira cyane, urareba Reka banze yumve, reka banze. Kamanzi, urumva ko ari ibya nyabyo. Turahita tubivuganira. Karengetse we, karengetse we. Uzi ko iyi ngiyi Nimwe nshuti. You dey use your next generation to play. You are doing rubbish. The things that you are doing, you are doing lunatic encyclopedia precalculation of Jajatica. Kabisa. Aha ntabwo nabyakoze rero, sinzi ko nicyo kinini cyane cyiza cyane. Ndabizi nyine chéri, ndagushaka, ndagushaka cyane. Cyane, subizi ko ntacyo nakimwe ngaho. Yo baby, I miss you. Soma ikirango ni yawe, isomeho. Urumva ko bwengetse, ariko karengetse. Ariko ntabwo muzi ikibazo, ntabwo mukiza, nta kibazo kiri. Aka kantu nkanyweye kajya kanyibutsa ihene yanjye, ihene yanjye, ihene yanjye, ihene yanjye we. Ihene yawe? Ihene yanjye. Ihene. Ihene yawe, ihene yawe ni nziza, Mbabarira muvandimwe we, ndakubaha, ndakubaha, mbabarira, mbabarira utayinyibutsa. Ihene yawe, ihene yawe buriya yagiye no kubyara abana babiri, ndayibuka, sini mu bana. Si abana babiri mu bana, sinzira kandi twiryamire kuri mata. Mwimukiye ino se? Namwe mwimukiye inaha? Mwimukira? Bari turimutse. Mwe murimutse? Mwimukiye abanyarwanda basure. Nuko sha. Ageze ku myaka. Wowe nta kundi. Ushaka iki wowe? Shaka akazi. Akazi? Hano ninde wakubwiye ko hari akazi? Akazi bwoko ki? Akazi kariko kose nagakora. Genda va hano, nta kazi. Oya mawisha. Ako kaboko kavunwe n'iki? Bakavunye bagiye kwiba? Oya, nicyo cyatumye na mawisha nyirukana. Ndakubajije akaboko kavunwe n'iki? Cyangwa ahubwo nimwe muba muje kwiba abantu mukaza mwije ngo muri gushaka akazi? Ntabwo turabajura no kunywa. Genda va hano, nta kazi. Oya mawe na Sinakubwiye nta kazi kari hano. Nahara najya simorali najya gupfa gusa nta kibazo. Genda. Mawisha mbabarira. Ga enda, ngwino ngwino ngwino. Ukura umutima kabisa kabisa we. We Rudomo. Karame mabuja. Bimeze bite? Amakuru ni meza. Ibyo uri kunywa ni ibiki? Ni umuti. Wasinze? Ariko umuti muganga. Ko mbona umeze nk'uwasinze? Ariko ni umuti muganga yanyandikiye. Iyo miti se bakwandikiye ni bwoko ki? Ni dogiteri wawanyu. Aha. Mabuja ninjire. Ese mabuja, ubutambwe nk'izi zigira ubuzikuye. Rudomo, urajya ugabanya amahane, ngwino mureke. Ibi nibyo bitwiba. Ngwino, ntabwo yiba uyu nguyu. Mahe nyine ni akazi kawe, nakwiba akazi kawe. Ugize ngo iki? Ntabwo ibyo bindeba, ariko rata nakugarutseho. Ugize ngo iki? Rudomo, uje hano Rudomo. Ibintu byari biri hariya mu nzu byagiye he? Ibintu byari biri hariya mu nzu byagiye he? Reka. Urabona inzu batwibye byose bayesheje nawe ukanga. Buri nyereka ibintu byari biri muri iyi nzu ahantu byagiye. Ko mbona mu nzu nta kintu na kimwe kirimo. Mabuja uri mwiza, uri mwiza. Kandi kukubwira uri kubyumva. Ibintu byari biri mu nzu byagiye hehe? Ndakubajije ngo hano mu nzu ni ibiki byahabereye, ninde watwimuye? Mabuja mwa. Ibintu byari biri hariya mu nzu byagiye hehe? Ibyo ndi kukubaza nibyo uri kunsubiza. Enda va unyereka ahantu ibintu byari biri hano mu nzu byagiye. Va unyereka aho byagiye. Urambwira gute ko inzu baje bakayeza uhari nawe uriya uri mu mayoga wasi? Reka ibintu birimo. Ibintu byari biri hehe? Intebe ngizi. Televiziyo n'ibiki byose byari biri mu kabati biri hehe? Ese ubundi Shakira, Mabuja uri mwiza. Shakira, ibintu byari biri muri iyi nzu byagiye hehe? Urabona bigenda. Ese uzi ko nta televiziyo ndi kubona? Ibintu byari biri ahangaha byagiye he? Inzu bayibe bayeze ibintu byose babitwara. Wiriwe he mbese? Mama nari ndyamye. Wari uryamye barakwiba wowe na Rudomo ibintu byose inzu. Rudomo aragira ati simbizi, nawe ukagira uti simbizi. Urambwira yuko Byari ni ibiki birimo hano mu cyumba byari biri hariya byose. Ndabaza nde noneho? Nose mama ko nari ndyamye numva meze nabi, uragira ngo ngembe. Mana nyagasani, ibintu byo muri uru rugo na Nose mama waretse twari twicara ni ibiki ni tukaganira. ibiki kumbuza kwinjira? Tukamubaza neza aho byaba. Ngaba nkubaza unsobanurire aho biri. Mubaza unsobanurire neza aho biri nze mpabona. Mana nyagasani, ibintu bibera muri uru rugo nabyo bimaze kunsaza, kwibwa kugira ute? Ibibazo ngo ni izanjye kandi ko mbona ari iz'abahungu. Ibi bintu bibera hano nabyo sinzi ibyo ari byo, bigiye kuzansaza. Ntawamenya ibintu bibera hano. Cyukora bema.